njye narapfuye ndazuka uyu mureba ni uwa kabiri narapfuye ndazuka baranyishe banyicira abana bose banyica umugabo banyica umuryango navuye mu mirambo nanjye nzi ko nta mara kabiri ubu uyu mutwe mureba ni nka marigore wasuka bimaze nkagenda aya menyo mureba ni amatera njye ndabona artificiyeri ku buntu bw'imana ariko maze kurokoka maze guhemuka nkangutse ndagira ngo mbabwire abantu b'imana muyihakane muyemera imana iriho ubuhamya bwanjye aho twabanye muraguzi ntabwo ndi buvuge byinshi icya mbere mbabwira ni uko ubuzima muriho uyu munsi mwabana mwe cyane cyane b'urubyiruko nimwe mbwira nabubayeho nabubayeho kuko njyewe jenoside nyivuga mpereye muri 59 simvuga 1994 rwose ahubwo yarashojwe buriya kirage kuko ndayizi batwika amazu nibuka baza gutwika kwa sogokuru n'abantu batwikira ahantu hari ubunyobwa bwa nyogokuru ntiruka njyayo kandi bagiye gutwika murumva ko byatangiye icyo gihe nari mfite imyaka ubundi njye mbona nari mfite imyaka 9 ariko aho mama mboneye nkajya ku myaka njya gato turabeshya uzi ko wavutse muri 52 ubu mfite 71 kubwa mama ariko kubwira na muntu kubwa mfite 69 kubera iki iyo yanditswe yandikishijwe n'umuntu wantoraguye mu rufunzo aho nari natakaye duhumwa ndangije ababyeyi banjye bari Tanzania baciye Burundi ndavunagura uzabishaka ntazabura hafi kugira kaminuza noneho mama aza kumusura muri 1985 njyayo umwana wuriza kubera amakuru yagiye ashakisha ariko uwantoraguye yari mu baduhigaga yari umuntu w'umukozi wa leta babitaga ngo ni agent de la commune yari kumwe n'abasirikare uriya kanyarengwa bari kumwe n'abandi benshi ku buryo bamaze kudufata batwe mu bufunzo batugenye kuri komine hari Nyamata no twari twarabahungiye tuvuye mu karere ka Mugina noneho tuhageze kuri komine bafata abantu bakuze basaza n'iki mwese mwinjira n'imiryango yanyu hariya muri gereza n'imiryango yabo rero ngewe sinabonaga papa sinabonaga mama nasigaye nkabarira mu kibuga harimo data wacu ntiyabasha kungurira ngo we umuryango wanjye kuko bose bari bahunga mu isuku nyamwe n'ubu ngita kuko namenye ngo ngabo njye ari nsigara mpagaze mu kibuga noneho ba basirikare na wa wundi wa nawe batatu wa kane wowe urwanjye mvuga papa na mama bari hehe ni bararebana baravuga bati niba ushaka gutwara aka kana nari maze iminsi nzara yaranyishe imisungo yarangiye ndasanga bapfuye n'imyambaro hari abitwa gukoza umurayo bari barayimuyemo banyuka ikanzu cyabo gipfuye kigikara ntazi uko gisa noneho baravuga ngo ngaho wa kane mutoranya wo gutwara muri bariya wa mugabo utari umusirikare we yari afite imbunda nkabona abasirikare mu mwanya batengera ku mwanya wabo n'umwe bari kugenda bafite imbunda ariko nabo bamwisangira muri iki noneho imana yari yeretse umugabo arafata arangirana angeza ahantu muri famiye bari baturanye nk'uyu yakoraga bari afite umwana umwe aravuga ati aka ni akana kanjye mparabuye mu nyenzi mukamenye nzajya ku kazi nimugoroba ngatahaga akajya ku ziyaza akantwara yari atarashaka yari umusore pe ntacyo namushinja ntabwo yamfashe nabi hashize iminsi mikeya baza kumwimura ariko n'ubwo kumwimura ukumva n'abanyamahanga baza bakagera bakajya gusura ku gisozi ku rwibutso namwe mujya kumenya gusura urwibutso yewe abazaga gusura Nyamata n'ibyahabereye bazaga kureba kandi ku nyenzi bakangura mu ishuri bakajya kumurikira abayobozi n'abandi bose baje kandi ku nyenzi kahoraga n'imurika kumva cy'akanya nk'insinzi sinzi cyane ariko nahoraga ndira ubu yabaza kumwe muri asi kigali ibyo simba itindaho gushaka umugore
umugore aranyanga pe ingenga bitekerezo unayimenye aho bayifutiye ariko nayibaye nayibaye bakanyenzwe bagatutsiwe bakantuwe ariko mugashya mu ishuri hariya kuri Notre Dame hariya bitaje bari fenye ba PC kuko nkitwa kuri primaire yabo ducumbitse hariya hariya maduka ubana inyamirambo ahitaga kwa Karama nuko ducumbitse najyaga kwiga maze guteka maze gutunganya mbese nari umukozi n'umunyeshuri ariko ntabikora kandi ndiga turahava baramurimbura haba tujyana igitaramo njyewe njye mwaba narafunzwe nagiye muri gereza atari gereza ya leta nari mfite inkoni nkubitwa nari mfite amazi asukwa buri gitondo gutotezwa guhohoterwa iyo bivuga ubundi wumva ko nari kureba ariko ntacyo byantwaye byanyishe mu mutima biranyica ku mubiri ariko imana iravuga ngo yavaho njyewe nkunda simba nkunda imana cyane kuko niyo inkunda cyane itankunda simba ndi wone kanyihute ubwo ngiye mu ishuri noneho tuza gukora iki tuza kujya kwiyandikisha biriya bita gususha ikizamini cya leta bambara ngo ati wandike ko uri umuhutu nzi ko umva ko ndi umututsi ubu ndavuze ngo ariko uri umuhutu ndaceceka ariko nandika ko ndi umututsi kuri fishe sinyetike naritsindiye batubazwa mu kiriziya icyo gihe ahamagara umwana watsinze witwa gutya nuko maze gutsinda abantu ko njya kwiga abandi bajya kwiga umugore akajya mbwira ati uzajya muri hariya muri familiyari ubundi wowe wiga iki kandi wari infirmiyeri mu bitaro kabwa ya toto ntibaze ariko kuki ngiye ntazajya kwiga kandi natsinze buriya rero ujye ubandi n'abantu bose amahoro iri vangura abantu b'imana muryirinde icyo ni cyo mpereyeho kubivuga ubumwe n'ubwiyunge yunge nawe urimwe na mugenzi wawe uwo ni w'amahoro uwo ari we wese twiganaga n'abana dutandukanye noneho hari abana twiganaga barafite papa wawe bari abayisilamu bari abahutu ariko dukundana nta burenze umuhutu n'umututsi ngewe uretse ko babimitaga noneho abana babwira se kandi bari batsinze bati ka kana kahandi karatsinze ubwo ngubwo wa mugore wanyangaga yaje kumbita cyane anyibisha ko ntagomba kuzajya kwiga rero nta n'imwe hantu nawe najya aho ukajya ushakira abantu baza kundambuza mu kindi tangira ugataha muri iyo ngubu hamwe hari ibyo ndenga ko njya nkanazabyuka ko ntabibuze noneho ndagusaba ko njye na mugore ko tungana gutya rimwe azana umuntu ndabona sinshaka arankubita njya mbwira ngo ndabuze ko nabaye mayibobo amasaha nahungiye mu kimodoka cyashaje ni ubwa mbere mbuze ibyo bintu nza gukurwamo n'umuntu afite umugore mwene wacu atashye ava ku kazi nijoro ati wakana we yari n'ubwo twabonaga nta mashanyarazi yari ku muhanda ariko yararinze mu kimodoka cyaho nyuma akantu arazaranye kuri aho ntibakumvise banyinshi aranjyana anjyana iwe ariko anjyana iwe kandi uhanjye kugira ngo yanyica ajya kubabwira ko mpari bari ngo yari yashatse yavuze ntabwo yanyanga pe simucira urubanza rero umuntu mwiza noneho arazamba ati ngwino ntabwo azongera kugukubita nari ndi murugo abandi baragiye ku ishuri hanyuma nsubira mu rugo ndangije wa muyisilamu arazamba ati ngwino mujyane ku ishuri badahari bagiye ku kazi ati ibi byose nabishatse byanjyanye ku ishuri Remera Rukoma muri Ecole Technique Feminine Pedagogique rwahitaga njya kwiga singa urugo rw'abandi baje barambwe ukwezi kurashira ukundi kurataho utaza bundi kwandika byari kwandika ukazacisha mu iposi tukazacisha tugize bagatanga amatangazo ibaruwa runaka ntabwo se ngo nzatahe ndabandikira bamenya uko niga aho ngaho ikiruhuko kigeze wa mupapa anyohereza amafaranga ndataha njya haha ni mu rugo bambonye nta kintu bakoze noneho bemeye kundinda umwaka wa mbere ndawurangije ndatsinze njya mu wa kabiri umugore aza kuvuga ko nkwite ku ishuri ngo banyirukane nta muntu wari uzi ko ntagira ababyeyi nakundanaga n'abana bose ikiruhuko cyagira bakifuza kuko tujyana iwacu ntababwira ngo nzajya kwa nyogokuru kugira ngo batajya bumva ko nanze kutujyana noneho abivuze ubwo urumva yahise ataha nta n'ubwo abana mu mama yahari
barambaza ngo uratwite yewe uratwite oya uratwite niko mama wawe tubwire nge singira mama ntabyo bari bazi noneho bambaza amakuru n'amateka ndabasobanurira nahakuye urukundo rutageranwa barampunda ishuri ryose ryamuntu ubwo muri ubwo ni mu wa kabiri igihe kigeze habaho bya bindi bitaga muri umunsi mukuru wa demokarasi wenda ntimubizi byabereye mu gitaramo kuri sitade ya demokarasi niko hitwaga bantora nyuma bazajya muri defile n'abandi bantu tugarutse tuvuyeyo dusanga abana bajugunye ibikombe twamwishaga icyayi hari udukombe dutukura n'utw'ubururu ngo ni nyamwambwa mbere amacaku igihe yatangiye udukombe tw'ubururu ngo n'utwa kigeri hasigaye utw'umutuku twambara imibutu twebwe twayamwotera agakombe kandi ntabwo hari bakatumenaho amazi ubwo hari iminsi mirongo irindwi na gatatu nibwo bakoze kwirukana ishuri ndagenda wenda nize mu wa kane mu wa kane ari bwo gitangira noneho turamena turatora ishuri ngeze mu rugo nsanga n'uwo aho nari nagiye kwa data wacu nawe naramumenye naratorotse hahandi nsanga niwe wamubwiye ku kazi tuba gutyo nta kazi nta shuri turabanye gutyo birarangiye hanyuma igihe kigeze ngira amahirwe niba nari umuhungu mwiza aragiye gukunda arasaba arawe bose bumva ntarabonye ubuzima ubwo ntangiye kuryoherwa n'ubuzima ubundi bwari bushariye ntangiye kuryoherwa n'ibyo imana impaye ndamushatse turabyaranye abana beza tubyaranye ibitsina byombi tubayeho ngira amahirwe mamaza kundeba mbwira amakuru yabo inani na gatandatu ngirwa ubuntu n'igihugu cya cyane uburenganzira bampa sepasi njya kubasura muri tanzaniya njyana abana batatu nari mfite batandatu ubu nagiye inani na gatandatu ndabasura amezi abiri mvayo mirongo cyenda nsubirayo mvuyeyo mu kwa gatanu mu kwa cumi intambara inkotanyi zirateye bati avuye gukorana nazo iwacu niho batangiye bwa mbere umugabo wanjye niwe yafunzwe mu gito nanjye nafunzwe ko gatoya mu kimodoka ariko garagara bikomeje gutyo turahizwe nari mfite abasaza banjye babiri nabo bari bavuye tanzaniya baza ndabagumana hanyuma icyenda na kane noneho n'ubundi bahera iwacu abasirikare Habyarimana yapfuye baje iwacu mu rugo saa kumi n'imwe za mu gitondo musohoke mwerekane ko uwarashe Habyarimana ari ntitubizi twari tuyahaye amasoko niyo ndege ntari nari numvise turahakanye batashwi bati ni mwebwe barakoze ibyo bakora barasahuye umugabo baramujyana icyo kora nyabagije mu nzira baradekura afunzwe amezi atandatu yafunguwe na Amnesty International yari ku tundi bagomba gupfa abayeho dusubiye mu buzima turashakishije yayikoreraga icyenda na kane nibwo nanone byahereye iwacu abasirikare n'imbere hamwe bahereye iwacu mu rugo ariko baravuga ngo twebwe turatwara ibintu ababica barindwi saa tatu mu gitondo abaturanyi bari bageze iwacu bahahungira twari dufite urugo runini yambwira ko muje hano niho bahera iteka tuzatwane wenda ariko bigeze aho abagabo baratubatira impunge muvaha twebwe turaza kubasanga ariko tuyabuze turi kwihugura twari tuyahariye amasoro hariya hari inganda turambuka tujya imbere byarananiye n'abana banjye kugerayo ntabwo byashobora kubera bariyeri abahungu banjye bakuru babiri umwe yari afite imyaka cumi n'icyenda undi afite cumi n'umunani basigaranye na se n'abandi bagabo na musaza wa nyuma twebwe tugiye kujya indera biranga tujya aho bita Musave tuhagera mu gicuku buracya ku itariki umunani tugaruka aho ngaho indera kuri paruwase hanyuma ku itariki cumi n'imwe niho baturangije ntimenye ngo se guhagaze ngenda napfuye ndazunguka uyu mureba ni uwa kabiri narapfuye ndazunguka baranyishe banyicira abana bose banyicira umugabo banyicira umuryango navuye mu mirambo nanjye nzi ko ntamara kabiri ubu uyu mutwe mureba ni nka marigore wasuka maze nkagenda aya menyo mureba ni amatera ngenda n'abantu na artificiyeri ku buntu bw'imana ariko maze kurokoka maze guhembuka nkangutse nagira ngo mubabwire abantu b'imana muyihakane muyemera imana iriho
natunzwe n'Imana nta muntu namaze iminsi itanu ntaranywa amazi amaraso yarashizemo nta n'ikintu ndashyira ku muntu hasigaye n'isaha ngo nzi cyangwa umunota haza kuroka undi mwana nawe yari ari aho ngo amusemire ariko imirambo imugwaho noneho abantu baza gusahura bamusanga aho yagiye kwihisha inyuma y'iseminari n'undi niho yigaga yaraza aho ajya baterura umuntu yarihishemo ahita aza arasanga muri za tuwarete nari nihishemo niwe wampaye amazi atonyangiza ku rurimi ngo ntimumije ngapfa hanyuma inkotanyi zaturokoye ku itariki ya mbere z'ukwa gatanu tumazemo iminsi ngaho bara cumi na rimwe ngeze ku ya mbere z'ukwa gatanu nta kurya nta kunywa nta kintu mwumve ububasha bw'Imana ariko haje kuzamo n'abandi bantu nka bangahe umwana umwe uri n'umugabo mukuru arakora hariya muri minisiteri imisatsi yanjye nagiraga imisatsi myinshi cyane yari yarumye yarafatanye na bya bikomere na inye zitazara zisigaye zijojoba sinzi aho yakuye urwembe na meritirikuru mikuru niwe yigaga muri seminari araza aranyogosha akajya abikoramo nyine nkababara agasuka mu meritirikuru inkotanyi zasanze amaze kunyogosha nuko n'umusirikare wamvuraga n'ubu arakandi ndamukunda cyane n'uwiteka iyo atari kigeze ndamuhamagara tukavugana rero nkotanyi cyane basirikare beza ushinzwe umutekano ndabakunda cyane rero icyatumye nkora ibi bintu byose mbona nabigiriye inkotanyi byasanze ndi umuntu ukuze ndi umukecuru byasanze nta bushobozi mfite nta mbaraga sinabishobora ariko urugamba mwarwanye sinzarutesha agaciro niyo mpamvu ibyo nkora byose mbikora mvuga ngo reka ngere ikirenge mu cy'abarwanira igihugu bakagitsindira babatsinda ikibi ubumwe n'ubwiyunge ndabukunda cyane kuko mu bahutu banyire neza mu batutsi banyire neza harimo n'abagiranabi n'umuryango wawe bakugirira nabi yarakubyaye cyangwa yagushatse njyewe rero cyane cyane ku rubyiruko mpera ko nababajwe n'urubyiruko ndi umwana muto ngahera ku rubyiruko ngo rutazababazwa n'amateka maze kurokoka maze kumera gutyo nafashe abana b'imfubyi ndavuga ubupfubyi nagize agahinda nagize reka mfate abana kandi mbakunde cyane kugira ngo mpindure ibyo nakorewe bihindure mu ibyiza rero innocent ndumva ari ibyo ngibyo hanyuma ndashimira ubuyobozi bw'igihugu ariko mpereye ko duturanye ni umudugudu wanjye witwa itetero akagari kitwa nyagatovu kimironko bantanzeho umukandida w'umurinzi w'igihango sinamenye aho byaturutse mubaze gakwaya yarabizi nibo bamugaye babimbwira ntabyo nzi hanyuma banyu umurinzi w'igihango ku rwego rw'igihugu nibo bazi icyo nkora byemekora ntazi ko hari agaciro ufite imana imuhe ijambo ryose